Bite musore? Ni sawa. Ibintu biragenda neza? Cyane, fresh. Aha ngo biragenda ariko fresh. Se ubu ngubu urimo urakora utuntu tw'uduki? Utuntu ko kugendana nibeshaho nyine. Ko kugendana nibeshaho. Twika amakara. Twika amakara? Yego. Ubu ugira ibyangombwa bitwika amakara? Ibyangombwa ndabyaka. Ubyaka nde se ubwo? Mbyaka agronome. Ubyaka agronome? Akabiguha neza? Akabima. Ubu se ubonamo inyungu? Inyungu zizamo. Ubu rwose ibifaranga rwose ugendana nabyo? Birajojobwa cyane. Ariko ngo iyo mumaze gutwika muhita mwinywera agacupa gusa bikajyanira uko nguko? Oya, icupa reka. Mwinywera za nuza inzago? Winywera amasaka. Cyangwa munywa inzago? Reka reka. Umunywa bya madiba? Twangamije. Ariko Patrick ko yasetse cyane? Niko. Ngamije abapima inzoga, ibintu byose bihari. Wanipara nyuma ukora utujeje. Ubwo rero ewane ayo makara kabisa byatwika neza bimeze cyane. neza. Nawe ukiryama ubu ngubu nyine. Reka. Ubutunguru se ntabwo burera? Reka reka. Bwa butunguru bwawe ntabwo burera neza kabisa? Cyane. Ngo ubujyane mu isoko Reka, uha reka, abantu ntabwo ubutunguru. burera neza. Niko niko ye. Yego. Yewe, ubwo butunguru ariko gira vuba bwere. Cyane ndari Dore bikure neza. Si byose? Yego. Ubundi noneho uha abantu ku butunguru, dore ngo busigaye bunahenda. Yego. Ngo busigaye umufungo uri kugura 800. 800 na 700. 800 na 700 niho Bahetse. Niho bugeze. Ubwo rero nawe ugomba rero kugira vuba ubutunguru bukaboneka. Kabona n'ikiyombo ariko izuba ryaracanye. Oya, imvura kandi iri kugwa. Iguye ejo bundi. Ariko iyo byose ubona ko uzabonamo inyungu. Fresh. Ubwo rero wowe utwika amakara ukanagira gute, urumva ko inyungu rero byose uzayibona. Nzayibona. Si byose? Sawa, urakoze. Ubwo rero sawa rero, ubwo ngubwo rero turi kumwe. Yego, nawe. Ubwo uzagura agacupa rero, ubwo butunguru bwawe ni ubweza. Yego, umunsi mwiza kandi urakoze. Ciao ciao. Ciao, ciao. Yes nigga.